Nimutishima ndabirekanye, nta munyarwanda nahemukiye, ntatije ndimo mpamuda. Manzi umuhungu wanze ubugwari, nyiri muto kuva na kera, nyiri umusore inzara twageranye inzigo, nyiri intarumikwa. Data ndebye mu ruhanga arambwira ngo nujya ubona imfura zateranye ujye ugenda uzivuga amazina. Ndashimira umuryango mvuka mugiye kuvuga amazina nabayemo y'inka iwacu nariya ku gaseke hariya neza, aho i Rutare narahize, aho bita kuri Apegera ubuki. Murumva ko tuza turi abavandimwe. Hanyuma iki kibuga ndacyogoga ndi umwe, ndatutira nkokora nibyanga kunkura bice bikabutura. Aba nabo n'ab'iwacu n'umuryango mvukamo hano hakurya ku Gasoro na Mutende. Hushore yizi, hushore yizi, hushore yizi, hushore yizi wangeriwe. Yashore yizo mu mata ya Nyanza, hirya gato n'amahumbezi ya Nyamagana, ku Gasoro na Mutende zararaye, zihavunja umukenye, zihavugura impamvu, zirakombe. Rushore yizi wangeriwe. Izo zirimo inganda y'amabere maremare igatunga abashumba ku ishyamba, ababyeyi basiganiye kugemura. Yewe rukomane rwakoma ingoma ku isonga, indwa ya ndori yumvishe induru ikuze hakuze injuga. Gatazi nyawera umuranga wo muwate nzakwikamira. Zirimo zitutubikana ibigori n'isari igahinda mu myugariro. Nimutishima ndabirekanye, nta munyarwanda nahemukiye, ntatije ndimo mpamuda. Kana karagiye imanzi mu mpinga ya Manza, wigira hirengeye umbwirira akanamugarura kandi ngarukiye uteje uzajya imbere ya rwegeje ubundi zizashoka. Kaza mutesi uteye imbabazi niyakananga umuriza woroniye mutari tinyage rubaha tuyishyire rubangurira azadutimbanyiriza agashura mu mihanga yadutega agakirura. Naho ubundi nawe iragara ryabujije gutunga keretse uwo ryasanze ari umwungariza akabando. Yewe uti rujyamo indende ye inka ndende nica mu cyanzu kirazira. Bazirimo inganda bati batijanda mu cyangu cya Nyaruteje, imwe bavuze ngo induga irahanda kandi iraramba. Narayiraye ndayisiba nasanze ari nani wari hanga umugenzi, ahubwo nayisanze ari urutete na ruheza mboga yo kurima rwa Kaganza. Nayisanze ari urutete na ruheza mboga yo kurima rwa Kaganza. Iyo nanone ikiraro cyageze igikundiro kingana na gicibwa ngo ku mubiri. Iyo yataye umusare igituta tumusomye. Hagize agasobanura ingashyi muri rwego yegamira umukingo rw'inka yisabira ikibanda. Ikaba n'imbeyi y'amabere maremare igatunga abashumba ku ishyamba, ababyeyi basiganiye kugemura. Yewe rukomane rwakoma ingoma ku isonga, indwa ya ndori yumvishe induru ikuze hakuze injugu. Gatashye nyawera umuranga wo murate nzakwikamira. Reka ne kubasaba amashyi, ndabizi sinabarenganya namwe sime amasaha yageze kure. Maze data unyemerere banze mushyikirize iyi nkweyo y'inka. Ntabwo mwigishije uko bayikoresha, byaba arimo gukirigita umukecuru kuko uranduta uko bayikoresha urakuzi. Murakoze kandi ubwo nta umumpera amashyi aranzirikanye. Unyemerere njye kwa data n'ishongora zirimo nyamibwa ya nkubito ya Rwamanzi, mwumvishe imirindi yazo igeze mu myugaro bati nimwe mu nzira ni imbabazi ya Rwagingo ndayumvishe. Ikidara cyayo bagishinze hagati y'amagaje na Mucucu, maze abanywaga amazi bayaharira imvubu. Nanjye ngeze kwa data mpereza umugisha kubera ko nayo maze kwivugana umubisha w'umugabo, ntabwo impundu n'abagore kuko nabujije umwanzi kwambuka icyambu gatera u Rwanda. Murakoze. Maze data nawe umpere umugisha ino nkoni nsubire mu mariza nzizari nizerere. Nuko kora no muri uru ruhanga, maze rero bitaza kumbana byinshi hano ni iwacu utagira ngo ndagusuzuguye nkunjira. Nuko ubundi najyaga mbisiga ariko kuko amasaha yageze kure reka mbitware nanjye merewe nabi maze muryoherwe. Nuko nanze kwiteranya n'abanyarwanda tuzaba tuvuga amazina y'inka neza twazindutse, mwamfura mwe muryoherwe. Akira umukunzi wanjye nkwihere, niwe ukwiriye guhabwa ibyiza. Ndi kugira ngo nkubwire ko muri byose biba ku isi ntawe nzakubanza imbere. Ibyo nzajya mbona byose nejejwe nabyo, ninjye nawe tuzajya tubanza kubisangira kandi ni wowe nzajya mperaho. Mwahuje ibiganza mukamushimira ko Emmanuel ari umuhanga mu kwakira umudamu we. Maze Emmanuel uko mwitangirira umwakiriye, ahubwo bakunda ijisho ryiza tubareba n'ijambo tubabwira, akunda kumva ijambo ngo ndagukunda. Ongera umubwire ko umukunda. Abagabo bakunda, abagabo bakunda ijambo ryiza rivuye mu kanwa k'abagore babo. Maze bagakunda no kubaterekera amasongero ritereke rya rindi ryamukuruye kuri wa munsi yakubonagaho bwa mbere. Uko ntureba bariya maze n'abahanga mu kureba ukuntu mwakira neza, bakabahanga mu kumwima amashyi. Ntabwo dutinda turaswayo, ni nko guhumbya no guhumba.